Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe ndabasuje mwese abari mu nzu y'Imana nabazuje ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuje mu izina rya Yesu umwanya mwiza tugezemo ku ijambo ry'Imana reka dusenge urakoze mwami Yesu kuduha amahirwe yo kumva ijambo ryawe tuguha ikaze hano mu rusengero tuguha ikaze mu mitima yacu tuguha ikaze hirya no hino ku bazakurikira ijambo ryawe nyuma y'uyu munsi buri wese mwami rizamufashe kandi nsabiye abafite ibyifuzo bose ngo buri wese mubere igisubizo ku byifuzo afite kandi nibutse n'abarwaye ngo bakize mwami muri aka kanya abantu bari kubabara bari gutaka bari kwinginga mwami ngo bakize uburwayi ndabengeje nanjye mu izina rya Yesu ngo bakize kandi mushimiye ko ubakijije bino bana ari kumwe ijambo ryawe kandi buri wese ni ukuri agubwe neza turi mu kuryumva mu izina rya Yesu amen. Turakeneye umunsi ya Pasika uyu munsi Imana impaye ijambo mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Luka igice cya 24 umurongo wa 36 kugeza 43 dusome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo aravuga ngo Yesu yiyereka abigishwa be bakivuga ibyo Yesu hagati yabo arababwira ati amahoro abe muri mwe maze barikanga bagira ubwoba bwinshi bagira ngo ni umuzimu babonye arababwira ati ikibahagaritse imitima ni iki kandi niki gitumye mwiburanya mu mitima yanyu murebe ibiganza byanjye n'ibirenge byanjye mumenye ko ari jye ubwanjye ndetse nimunkoreho murebe kuko umuzimu atagira umubiri n'amagufa nk'ibyo mundebana avuze ibyo abereka ibiganza bye n'ibirenge bye nuko ibineza neza bikibabujije kubyemera bagitangira bagitangara arababaza ati hari icyo kurya mufite hano bamuha igice cy'ifi yokeje aracyakira akiri imbere yabo ariyo magambo tugiye kuvugaho ni amagambo atari menshi ariko navanyemo cyangwa se nshaka kuvugaho ibintu bibiri icya mbere ni ukuntu Yesu yakoresheje kwereka abigishwa be no kuborohereza agafasha kwizera kwabo kwabaye guke akavuga ati nimunkoreho ubwo icya mbere nshatse yakita mu magambo makeya ukuntu Yesu afasha abantu babuze kwizera agakoresha ibifatika kugira ngo bageze ku bidafatika icya kabiri nabonyemo ni umutima wa Yesu Yesu abaze kubona ko abigishwa be mu by'ukuri bamushidikanijeho ndetse ababwira ko atari umuzimu kuko umuzimu atagira umubiri n'amagufa ibyo ngibyo birengaho ntibyamurakaza ukuntu bamwitiranije n'uko yaba ari umuzimu ahubwo arababwira ati hari icyo mufite hano nanone agarutse mu bifatika bati turagifite niko bavuze mu mitima yabo ngo bamuha igice cy'ifi yokeje aracyakira
akirira imbere yabo kugira ngo none akomeze kubafasha bumve ko bari kumwe n'umuntu Yesu wazutse reka mwite umuntu n'umuntu Yesu wazutse mbese ahangaha iri jambo ry'uyu munsi uramutse uryumvise wihuta ni ijambo ryerekana ko Yesu hari igihe akoresha ibifatika kugira ngo akazamure kwizera kwawe ubashe kumva ibidafatika hari igihe Yesu afasha abanyantege nkeya akazamura intege nke zabo cyangwa se akazamura imyumvire yabo kugeza babashije kugera ku rwego babasha kwizera ariko yanyuze mu bifatika ubundi bujya kwizera nyine kwizera bivuga kubasha kubona ibidafatika kugeza aho ubona bifatika kandi bidafatika aya magambo ni amagambo akomeye cyane Uwiteka Imana ampaye kugira ngo bagezeho uyu munsi Yesu yahagaze hagati y'abigishwa be icyo ni ikintu cyabonye ubundi kuba cyazamuye kwizera kwabo akavuga ati twashidikira ko yazutse none ahubwo hagaze hagati muri twebwe kuko ni Yesu wari wahagaze ubwe nka Yesu wazutse yarahagaze hagati y'abigishwa be icyo kintu cyagomba kuba ikintu kibafasha kuba bati yo nubwo twashidikanya kuko ariko kuva tumubonye noneho hagaze hagati yacu ubu noneho nta gushidikanya gukwiye kongera kubaho turamwiboneye ngo yahagaze hagati yacu ahubwo bakanishima bishobotse ariko ziko byagenze ahubwo ngo barikanze ubwo twasubye ku murongo ukurikiyeho ngo maze barikanga ibyo ntibyacyura gusa ntabwo bikanze gusa ahubwo bagira ubwoba bwinshi urumva Yesu yabonetse Yesu yaje Yesu ahagaze hagati muri bo aho kugira ngo bishime noneho ko banamwiboneye n'amaso yabo noneho ko bitagirino mu kwizera ahubwo Yesu ubwe ahageze bamwibonera n'amaso yabo ngo barikanze noneho mu kwikanga aho noneho bagira ko no kugira ubwoba bwinshi niko tubisomye hano ngo bagira ngo ni umuzimu babonye ntabwo munyumvire bagira ngo ni umuzimu babonye kubona Yesu ntabwo bibashije kumvikana mu mitima yabo ahubwo noneho hengereho no kugira ubwoba no kwikanga ndetse no gukeka ko yabara umuzimu ibi bintu byose rero byatumye Yesu avuga ati abantu reka bafashe aravuga ati nimurebe ibiganza byanjye buriya yagize gutya ati nimurebe ibiganza byanjye barebye mu biganza nawe mutekereje icyo babonyemo ntirembyivuga ariko ndakivuga byanze bikunze babonyemo umwenge rwaho bateye umusumari aravuga ati nimurebe ibiganza byanjye ndetse n'ibirenge byanjye kuko baba bateye imisumari si mu biganza gusa ahubwo bateye no ku birenge kuko bamubambye nyine ameze gutya batera imisumari mu biganza byombi hanyuma batera n'imisumari nanone ku birenge hasi aho hose Yesu yahaberetse mumenye ko ari jye ubwanjye urumva bari kubafasha nyamuneka ati nimumenye ko ari jye ubwanjye ndari mu biganza byanjye handi bateye imisumari ngaha babonaho ko bapfumuye n'imisumari abereka n'ibirenge bye babona koko Yesu bamupfumuye ibirenge bari bakibyibuka ndetse avuga ati ndabona hari kwizera kwanjye kutarazamuka cyane ati ahubwo nanone nimunkoreho ahubwo ati nimunkoreho murebe nawe utekereza abantu babaza bati uyu ni umuzimu nta kindi ni umuzimu ni umuzimu none utekereze uwo bita umuzima babwira ati nimunkoreho murebe mwibaze ko byagenze ntekereza ko bamwe batangiye kwigirayo bati none turapfuye turashize ngo tumukoreho kandi deja turacyakora umuzimu nitumukoreho turahura n'akaga nuko Yesu ati nimunkoreho murebe kuko umuzimu ahita abisoma mu mitima yabo kuko umuzimu atagira umubiri n'amagufa nk'ibyo mundebana
urumva aracyakomeza kubafasha ngo avuze ibyo abereka ibiganza bye n'ibirenge bye noneho barebye mu biganza kuko ntibira ko babonye ko harimo inkovu cyangwa se umwobo baba bateye imisumari no ku birenge babona harimo umwobo ngo nuko ibi neza neza bikibabujije kubyemera baracyatangiye n'ubundi bagize ibineza neza ariko n'ubundi kubyemera nyine ubwo biracyari ikibazo ngo bagitangara arababaza ati hari icyo kurya mufite hano urumva ariho niho nanone nashoze kutuvugaho ubwamira baje kuvuga n'ukuntu Yesu yabanje kubereka ibintu byose byabafasha kwemera ko ari we noneho bageze aho batangazwa n'uko ashobora kuba koko yaba ari Yesu noneho Yesu akora ikindi kintu cyo kubabwira ngo hari icyo kurya mufite hano urumva Yesu aberetse umutima mwiza yaba nk'umuntu wundi yaba yenda ari nkanjye rero batari gushaka koko aho nabage namwe koko ntabwira ko nzasohoka ku munsi wa gatatu none nkabwiye no kubiyereka mukamunambonye koko kugeza uyu mwanya ntabwo baremera ko ari jyewe ni bantu ki mumeze mute ubwo ngubwo muri bantu ki yaba ari jyewe nuko nayo kuba ndi kuvuga koko mubonye no mu biganza byanjye mukabona n'ibirenge byanjye ukuntu babitoboye n'imisumari kuko muracyafite imitima imeze gutyo itabasha kuba n'uyu mwanya mwabaje kumenya ko atari umuzima ahubwo ko ari jyewe Yesu uri kumwe namwe yaba yagenewe kubabwira amagambo yenda atameze nk'aho Yesu yababwiye aha ngaha ariko Yesu arababwira ati ese ntacyo mufite hano cyo kurya nibura ko yabuze n'ijwi ryo hejuru kuruta iryanjye yababwira ati ariko nta kintu waba mufite aho ngaho cyo kurya mbese ababwira neza atabakanga mbese ku buryo bamwisangaho bakumva ko nta n'uburakari yabagiriye kandi koko ntabwo bakumva ko bari imbere y'umugwaneza Yesu bakumva ko ari imbere y'umukunzi wabo Yesu mbese Yesu akora ku buryo bumva noneho barushijeho kumwisangaho cyane nubwo bari bakosheje bwose batanamwemeye Yesu agenda aborohereza kugeza aho abagira ati none se ntacyo mufite noneho aho ngaho ngo tube twasangira Yesu ageza aho noneho abasaba ati niba hari ikintu waba mufite aho ngaho bati kirahari ati noneho mureke dusangire sasa Yesu agiye aborohereza kuko yaza kuza akurikije ukuntu batemeye ko yazutse ndetse yahagira bakabona ngo ni nk'umuzimu cyangwa se bakabona ngo ni umuzimu ibyo byose Yesu yagiye byoroshya kugeza aho abwira ati noneho mureke dusangire sasa ndashaka ko dusangira rwose ntacyo mufite ngo dusangire bati turagifite nuko ngo bazanye ngo igice cy'ifi yokeje nuko barakizana ngo yakiriri imbere yabo nuko abereka ko mu by'ukuri neza neza ko ari we ko ariye n'icyo gihe niyo kuri iyo fi bamuhaye mbese abikoreye imbere yabo ku buryo mbese kugeza aha ngaha naho turangirije mu by'ukuri noneho bavuze bati ntabwo ari umuzimu ni Yesu noneho rwose urumva Yesu yahereye ku bifatika amanuka agenda abafasha kugeza aho banasangiye kugeza aho nyine babonye neza neza ko ari Yesu kandi abikora atabahutaje atabateye ubwoba ataberetse abereka ko ntanzika afite kandi ko ntanzika yari afite birumvikana mbese akora ku buryo bumva nta ni mutima wacu urubanza bafite bati mu by'ukuri ukuntu tumubonye nta nubwo yatwishyizemo ko twabanje kutamwizera ko yazutse mbese Yesu yakoze ku buryo ibintu bigenda neza kugeza bamwizeye ko ari we
kandi abikora ku buryo atabahutaje abikora ku buryo bigenda byoroha n'ubugwaneza bwinshi n'urukundo rwinshi birangira ngo bafite ibineza neza nuko byarangiye birangira mbese bavuga bati oh uzukunda dukunda uzukunda uburyo ari bwose Yesu kuko ari umuntu mwiza birangira mbese bavuga bati mbega ukuntu Yesu ari mwiza ngo bagira ibineza neza mu mitima yabo byarangiye bishimye mbese banezerewe ngo bagira ibineza neza niko tubibonye hano nuko mbese aho ngaho haba umwuka mwiza haba umunezero haboneka urukundo rwinshi Yesu yerekanye aho ngaho mu bantu bamushidikanijeho ko atari we abantu batemeye ko yazutse abantu bibagiye ko yabwiye ko azazuka ku munsi wa gatatu ibyo byose Yesu abirengaho agenda abafasha ahereye ku bifatika kugeza ageze ku gihe bizera rwose ko ari Yesu none bava mu bifatika bajya mu bidafatika byo kwizera umwami Yesu ko ari we kuko yazutse Yesu ashimwe Imana ishimwe cyane kubwira ijambo uyu munsi Imana impaye ijambo mwene data mushiki wanjye kugira ngo nkubwire yuko nubwo waba ugeze ahantu wumva utakizeye cyangwa se utakifite kwizera guhagije muri wowe Yesu afite ubushobozi n'ubushake bwo kuba yakoresha ibifatika kugira ngo azamure kwizera kwawe agufashe wongere ugere ku kigero cyiza cyo kumwizera Yesu wacu si Yesu uterana abantu basubiye inyuma mu kwizera kwabo ahubwo Yesu wacu ni Yesu ubasha gukoresha ibifatika kugira ngo agufashe akuzamure usubire ku kigero cyiza cyo gukizwa uyu munsi Yesu ampaye ijambo kugira ngo yerekane yuko na ba bandi bahungabanye kubera ibibazo bahora nabyo bakaba bavuye no mu mbaraga zo kwizera bari bafite ko Yesu nabo ajya bitaho ntabwo Yesu abajugunya ahubwo Yesu azana ibiganza bye akabibereka Yesu azana ibirenge bye akabibereka Yesu abasaba kumukoraho Yesu abasaba niba bafite icyo kurya kugira ngo banasangire Yesu akora byose kugira ngo afashe umuntu amushyire amugeza ku kigero cyiza cyo gukizwa uyu munsi ni ijambo ryerekana yuko udakwiye kwiheba aho ugeze ahariho hose Yesu yahagusanga akagukomeza agakoresha ibifatika kugira ngo ugere ku bidafatika agakoresha ibifatika kugira ngo kwizera kwawe kugaruke Yesu akageza naho yifuza ko musangira ndabatse akabikora mugasangira kugeza aho ugera ahantu wumva noneho ugarutse ku gipimo cyiza cyo kumwizera uyu munsi ni ijambo ryiza cyane ni ijambo rikwiye guhumuriza umuntu wese watentebutse Yesu bigira cyagukunda Yesu afite umugambi mwiza kuri wowe Yesu arakuzanira ibiganza bikwereke Yesu azana ibirenge byo bikwereke Yesu arakubwira ngo umukoreho Yesu akora byose kugira ngo agufashe akuzamure kujya kugera ku rugero rwiza wahozeho ndetse urusheho tujye gusenga Imana ngiye kukwingingira mwene data sinzi aho ugeze yenda mu gusubira inyuma mu kwizera kwawe ariko Yesu akuntumyeho ngo ntugire ubwoba Yesu araje kugira ngo akwereke ibifatika bigufashe kwizera kwakuzamuke none usubire ku kigero cyiza wahozeho ndetse kandi udarenzeho tujye gusenga Imana Mwami Yesu iri jambo ryawe sinzabe rizagarukira ariko ndetse mwenda data n'umushiki wanjye kugira ngo musange Mwami nk'uko wafashe abigishwa bawe bari batangiye bamaze kugira ku kigero cyo kumva ko utanazutse ahubwo ndetse banahagira bagashidikanya ko atari wowe bakaba bashobora kuba umuzimu bari abigishwa bari bafashije Mwami ukoresha ibifatika ubereka ibiganza ubereka ibirenge basaba kugukoraho ndetse kugeza aho bagira utimoza n'icyo mufite niba gihari cyo kurya murasangira ibi byose Mwami yabikoze kugira ngo ubafashe utitaye ku ntege nke zabo ahubwo uravuze uti aba bantu reka bafashe kugira ngo bajye ku kigero cyiza cyo kwizera ubwoko bwawe rero kuba ari kumva ijambo ryawe Mwami sinzi aho bageze sinzi aho buri wese ageze ariko icyo gusabye Mwami ni ukugira ngo nawe uyu munsi uyu mwanya uze wereke mwene data mushiki wanjye umworohereze umufashe umwereke ibiganza byawe umwereke ibirenge byawe ndavuga mu buryo bw'umwuka umwereke Mwami umusaba gukoreho kugeza Mwami Yesu aho buri wese uri kumvira ijambo agira aho yumva ko agufite kandi ko akumva kwa kwizeye nkuko bikwiriye nkuko bigombye kuba bimeze urakoze Mwami Yesu iri jambo herekeze
kandi kuri mwe ni bitangaza ku baryumva bose n'abazaryumva nyuma byabaje mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yawe